meni haubomo ni amazi mweni habeni shari numvise kwisi muise nguruka uturangire rwose tugeyo banyarwanda banyarwanda kazi ndabaramukije kuri uyu munsi tariki ya mbere Gicurasi mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri njye ubavugisha nitwa turi ku nkiko Francisco Saveri nkaba n'umuvugizi w'umuryango RBB urwego ruhuza amashyaka atavuga rumwe na Leta y'u Rwanda n'amashyirahamwe ya Societe Civile. Kuri uyu munsi cya mbere na mbere mbanje kubifuriza umunsi mukuru mwiza, umunsi mpuzamahanga w'abakozi. Mboneho kubifuriza ubuzima bwiza, kubifuriza kugira imbaraga zo kuzuza imirimo no kugira amahirwe mu miryango yanyu. Uyu munsi rero nk'uko maze kubivuga ko tugiye kugirirana ikiganiro, duhuriye ku muyoboro w'urwego rw'abubatsi b'iteme rihuza Abanyarwanda. Si ubwa mbere duhuye, ariko mu bihe byashize twagiye tuvugana gato gato. Muri uyu mwanya turagira ngo twiyuburure, noneho tujye tugerageza guhura kenshi uko bishoboka, ndetse nibinadushobokera tuzakora ku buryo twajya tubagezaho ibiganiro buri munsi. Ariko nk'uko bizwi, umwana iyo yiga kugenda ntabwo ahita yirukanka. Uko byagenda kose turashaka yuko byibuze mu cyumweru twajya icyo twatangiriraho nuko mu cyumweru twajya tubagezaho ibiganiro byibuze nka bibiri bitatu, hanyuma tukaba turi kwitegura kuzajya tubagezaho ibiganiro buri munsi. Uyu munsi rero nkaba ndi kumwe n'abandi banyamuryango ba urwego RBB nkaba ngira ngo abo turi kumwe babibwire mbere y'uko dukomeza. Ndagije Imana umuhuzabikorwa, ndagira ngo ndabaramukije nk'uko bivuze ndi umuhuzabikorwa w'abubatsi b'iteme rihuza Abanyarwanda ariyo RBB, Rwanda Bridge Builders, kandi mbashimiye ko mwaratekereje kujya mugeza ku Banyarwanda ibi biganiro kugira ngo mafashe gusesengura ibibera mu gihugu cyacu, ibibera mu mahanga birebana n'u Rwanda, no kugira ngo mubafashe gusobanukirwa neza ingamba za RBB zizabafasha kwigobotora ikibi kimaze imyaka kimunga u Rwanda, kugira ngo tuzabone impinduka ijyanye n'ibyifuzo bya rubanda rugufi n'Abanyarwanda bose muri rusange. Uyu munsi kandi tukaba turi kumwe n'abajyanama babiri bari muri komite ya RBB, ndagira ngo nabo baramutse abatwumva. Mutuye mu ngo nabi ya mbere, murakoze Bwana Turikunkiko François kumva ijambo, nanjye nongere nsuhuze abo turi kumwe uyu munsi. Twongera tunasuhuza abagize umuryango wa RBB. Nkaba nishimiye ko nanjye mwantumiye muri iki kiganiro kugira ngo tugire ibyo dusangiza Abanyarwanda. Bwana Turikunkiko, murakoze kuba mpa ijambo. Nasuhuzaga abo turi kumwe kuri iyi platform, ndifuriza n'umunsi mwiza w'abakozi, abikorezaho amakarito nk'uko chef wa Kigali abitwita, ariko ntacyo biradutunze. Nibyo koko, iki ni igikorwa cy'indashyikirwa, tugomba kujya tugezaho abantu amakuru
ariko muri sans yo kugira ngo dushake solution y'ukuntu twazasubira iwacu tutazirikiye menoti nyuma moko ariko sinagira ngo nongereho ntabwo tsaba dutegereza ko kigara yiduhameni ngo ariyo tudebata natwe tugomba gushaka za sije dushaka kugeza ku bantu numva tsagereza kujya dufatanya kuzishaka murakoze nibyo murakoze nta haba gundi nibyo rwose kuko ntabwo meni ntabwo ari Kigali iyi duha kubera ko numva ahubwo yo bitanayishimisha kuko ntiyigeze nashimishwa no kubona abantu bari hanze bishyira hamwe akaba ari nayo mpamvu tutari twenyine turi kumwe n'abandi banyamuryango twizere ko hari abandi batwemereye ko bari buze kuza ariko ndabona muri studio zacu hari na Kayitare Claude Marie Bernard wamaze kuhagera nawe ndagira ngo aramutse abatwumva murakoze cyane bwana François Saveri turi ku nkiko ndabashujije mwese duhuriye muri iki kiganiro nshuje kandi abanyarwanda n'abanyarwandakazi baduteze amatwi muri aka kanya ndetse n'abazakurikirana iki kiganiro cyacu mbifurije kugubwa neza kandi no kugerageza kumva cyane cyane ubutumwa bukubiye muri iki kiganiro muri aka kanya murakoze cyane ndabashimiye rero ubwo nihagira n'undi winjira turi buze kumuha ijambo bitewe naho turi buze kuba tugeze ariko nkuko bivugwa n'ubu ngubu ndabona tumaze kugeramo rwose turi bake beza nkabangira ngo rero abatwumva tubabwire ingingo turi buze kuganiraho uyu munsi nkuko tubizi tuvuga yuko urwego rwacu urwego nyunguranabitekerezo ruhuza abubatsi biteme rihuza abanyarwanda ribumbiyemo imiryango ya societe civile ndetse n'amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi bw'i Kigali icya mbere nyine kiduhuza duhuzwa nuko twese turi abantu bibonye inyuma y'igihugu tukaba turi impunzi mu by'ukuri byo mu gifaransa bita de facto muri uyu munsi rero muri ibi bihe turimo hari ingingo zikunzwe kugarukaho nizirebana cyane cyane n'impunzi nkabangira ngo mu byo turi buze kuvugaho abari byo tureba kuko biri kuvugwa ku isi hose ahangaha nkaba nshaka kugira ngo icya mbere na mbere twagarukaho tuze kuvuga kuri ariya masezerano yasinywe hagati y'u Rwanda n'igihugu cy'Ubwongereza numva ariyo ngingo iri buze kuba ya nkingi twita igera inzu turi buze kugerageza mu byo kuvuga uyu munsi kuvuga ku ngingo eshatu turavuga tubivugamo turavuga ku ijambo umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame yavuze avugira imbere y'abahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda twabonye yuko na nyuma yaho hari n'abandi bategetsi b'u Rwanda babivuzeho kandi no mu mahanga bivugaho uretse iyo ngingo rero irebana nayo masezerano tuzi ko nkuko nabivuze kubera ko turi impunzi cyavuzweho cyane cyavuzwe ku banyamahanga bashaka kuzanwa mu Rwanda kandi batabishaka hagati aho mfashe ku ijambo Paul Kagame aherutse kuvuga yaje kugaruka ku kibazo cya Rusesabagina iyo rwose numva ari ingingo ikarishye tugomba kuvugaho kuko nayo ni ingingo irebana n'abanyarwanda noneho
uretse izo ngingo zombi numva twaza kugaruka no ku ngingo y'ibintu biri kubera mu karere kubera ko u Rwanda ni igihugu kitari akarwa ahubwo ni igihugu kiri mu karere kibiyaga mu karere kibiyaga bigari bya Afrika akarere gafite ibibazo byinshi cyane kandi u Rwanda rukaba rubifitemo uruhare runini ubwo rero nkabangira ngo by'umwihariko tuze kureba ko twavugaho no ku kibazo cy'umutekano mu karere cyane cyane dufashe kuri Congo ubwo rero iki kiganiro numva turagerageza uko dushoboye kugira ngo tutarambire abantu ariko turafata igihe rwose twisobanure nkaba nagira ngo nze gusaba mutuye Mungu François kumfasha kujya mbese tubaza ibibazo kujya tukiyobora tukijyana mu murongo kigomba kugendamo kuko tugomba kwemera burya dufite abaspecialiste benshi kandi mutuye Mungu nziko umenyereye ibintu byo gukora ubuntu bwo ibintu byo kuyobora amakuru ngo rero ndagira ngo umfashe dukomeze bishobotse ubwo nguhaye ijambo ukomerezeho niba hari icyo wavuga kuri izo ngingo maze kuvuga niba wazi n'ubugorora ngingo nabyo birashoboka kuko hano nakantu nakwita mbese nka ka table ronde rwose twihe igihe tuvuge hanyuma tuze kureba n'ibyagirira abanyarwanda n'akarere turimo akamaro ijambo ni ryawe murakoze bwana Turikunkiko François kuba musabye kubakorera mu ngata muri make rwose tukaba tugiye gukora isesengura kuri ngingo ebyiri nkaba nifuza ko duhita rwose dutangirira kuri ino ngingo nk'uko wayivuze ijyanye n'amasezerano ari hagati yasinywe hagati y'Ubwongereza n'u Rwanda aho ngo impunzi zisaba ubuhungiro zitazemererwa zizajya zijyanwa mu Rwanda ariko bakazikurikiza n'amafaranga bikaba byateje impagarara kugeza naho twabonye ko muri HCR HCR yavuze ko ibintu atari byo zakwa ruje nuko n'indi miryango myinshi cyane ihanye uburenganzira bwa muntu ikaba yaragiye ibinenga twabonye n'ibihugu bimwe na bimwe byabigaye cyane ejo twaza tubona inkuru ya Marema uri uyobuye opozisiyo muri South Africa avuga ati Kagame yari umuntu twizera cyane perezida twizeraga ariko ibintu atangiye n'ubucakara cyangwa kugurisha abacakara mu bundi buryo buvuguruye tutatinze rwose nkabona kwifuza guhita ntangira mbaza bwana ambassadeur Jean-Marie Vianney iki kintu ko ari ikintu abantu batavuzeho rumwe kandi bagaye ni icyemezo bagaye ushobora kuba umukene ariko kugezaho ugurisha cyangwa ugurishwaho impunzi zahunze zishaka ubuhungiro zishaka umutekano tukajya dutinya no kubivuga burya rimwe na rimwe usanga na ziriya mpunzi hari n'izigenda gushaka ubuzima bwiza ariko Kigali we ikaba yarabibonyemo bizinesi babisabwe n'Abongereza bwana ambasaderi iki kibazo murakivugaho iki ko bigaragara ko cyateje impagarara mu miryango mpuzamahanga no mu bihugu bimwe na bimwe urakoze cyane muvandimwe François ndagira ngo nibutse ko urwego nyunguranabitekerezo rwabubatse ibitemere ihuza abanyarwanda Rwanda Bridge Builders ariyo RBB rwakoze itangazo risobanutse itangazo rivugaho duhagaze kuri kiriya kibazo ntabwo rwose twazuyaje twavuze ko ari amasezerano anyuranyije n'amategeko mpuzamahanga ko anyuranyije n'uburenganzira bwo kiremwa muntu kandi ko harimo ubucuruzi bw'abantu twise gucuruza mbese ba esclave ni nk'aba esclave kuko iyo ufasha abantu bifuza kwimukira ahandi cyangwa se basaba ubuhungiro kuko harimo kategori ebyiri hari abimukira
kubera impamvu zinyuranye kubera ko wende mu bihugu byabo ubutaka n'ubuhinzi bitameze neza cyangwa se kubera ko nta mahoro bahafite cyangwa ko bashaka ko umuryango wabo ujya heza abantu abana bakabona amashuri bakabona ubuzima bakabona sante nziza ibyo nabyo umuntu wese afite uburenganzira bwo gushaka kwimuka nicyo gituma hari wa amategeko mpuzamahanga agena imyimukire y'abantu bava mu gihugu kimwe bajya mu kindi ariko hari n'impunzi nk'uko bivuze maze iminsi numva ibiganiro numvise ndabohora ijambo rya Perezida Kagame abeshya mu ruhame imbere y'abanyarwanda ariko anabeshya imbere y'abadiplomate bari mu Rwanda kubeshya izuba riva cyangwa se nubwo hari amatara abantu bose bamureba bona mu mfu ni ikintu giteye isoni kuko yagerageje kwerekana ko kuba barafashe kiriya cyemezo bagasinya amasezerano n'uwitwa Boris Johnson ari ukubera ko bombi ari abantu bakunda abantu ko babikoranye mbese urukundo rwo kugira ngo abaza kubabarira muri UK mu Bwongereza kubera ko wenda hashobora kuba hari n'ubuzima bubi kubera ko Boris Johnson yagaragaje ko adakunda abirabura ko adashaka abarabu ko adashaka abava mu bihugu by'abakene noneho Perezida Kagame we akaba yarabagiriye imbabazi cyane ati nimuze mujye mu gihugu gitemba amata n'ubuki cyitwa u Rwanda gifite amashuri gifite akazi gifite serivisi mediko nziza akazi karahari nta uzaba umushomeri yatanze n'ingerongo z'abantu bava muri Kameruni bakaza bakaba baganga mu Rwanda ntabwo baganga batarabyigiye ni wabo bashobora kuba baganga bari bafite impamvu zituma bajya iburayi noneho twe tukavuga tuti iyo Perezida agombye kubeshya ukabibona ko akora ibishoboka byose kugira ngo abeshye abo banyamahanga kandi bo babizi bazi uko byagenze ni ukuvuga nyine ko haba hari ikintu cyihishe inyuma ikintu cya mbere tugomba guhora dusubiramo numvise n'ikiganiro cyabaye kuri televiziyo yo mu Rwanda cyarimo uriya muvugizi wa Leta y'u Rwanda wa guverinoma Alain Mukuralinda hakaba harimo n'umusenateri ukomoka mu ishyaka rya Green Party ndakeka yitwa Izayi uyu muntu yitwaye neza cyane nk'uko ubushize Frank Habineza nawe yari yabigenje uyu mugabo wo muri Green Party yasobanuye impamvu ari amasezerano adakwiriye ko ari mabi ari ku Banyarwanda ari no kuri ziriya mpunzi cyangwa bari yabimukira bifuzaga kujya kwibera mu Bwongereza harimo na nuriya Evode senateri wera yari afite imvugo idasobanutse rimwe agashaka kujya mu mategeko ukabona wenda arigushamo ariko yagera aho agakosora agashaka kuvuga ko leta yabikoze neza ko nta kundi byagenda kandi abibona ko bidahuje n'amategeko icyo kiganiro nacyo cyatumye abanyarwanda bahamenyera byinshi ku buryo ndetse kirangira umuvugizi wa guverinoma yavuze ngo rwose ngo muzongere mudutumire ngo tubisobanure neza ngo uyu munsi ntabwo twashoboye kubikora kubera ko ibyo senateri wo muri Green Party yavugaga byagaragazaga ko leta yabeshye aravuga ati murazana abanyamahanga niyo baba bafite ibibazo murabazana barabyo basabye mu gihe natwe hano mu gihugu tudafite amashuri mu gihe abashomeri ari benshi mu gihe abanyarwanda ubwabo badafite aho baba mu gihe ibi nibi murajya guterura abantu batigeze basaba kuza mu Rwanda bataruzi ngo nibaze gutura mu Rwanda urumva ko icyo kintu kirakomeye nicyo umuntu yavuga ko ari cyiza mu Rwanda hari abanyapolitiki bamwe batatinye kuvuga ko kiriya cyemezo n'ariya amasezerano bidakwiye ariko bwana ambasaderi ukiri aho hantu
bayi nkukomoza ahantu nabonye umunyamakuru umwe kuri televiziyo y'umuryango umudamu yahamagaye depute honorable yahamagaye umudamu mugenzi amubaza ati ziriya mpunzi mugiye kuzana mutari mwahemba cyangwa muzamura ubuzima bwa mwarimu murabona bikwiye depute ati giye kubatera ikibazo ziriya mpunzi zizazana n'amafaranga igihugu cy'ubwongereza kirakize kizabakurikiza amafaranga bita bitwereka ko ni diru bose don bazi ko menyewe arimo kwishakiramo kashi niko ari cyo bishatse kuvuga aho niho nyine mvuga ko perezida Kagame yarabeshye kuko aravuga ngo ntabwo ari diri y'amafaranga nkaho yavuze ati ntayo dukeneye ariko twarayasabye turabizi ko nubwo Boris Johnson nawe yari afite mu nyungu ariko u Rwanda rwasimbukiye kuri offre yo kuzana bari abantu duhora nanone tubyibutsa ko si ubwa mbere bibahereka hari abantu bavuye muri Israel bakomoka muri Eritrea bakomoka muri Ethiopia bakomoka muri Sudani bakomoka hirya no hino muri Afrika n'ahandi Israel yasinyanye n'u Rwanda murabyibuka ndakeka ari muri 2015 cyo gihe ikinyamateka cyacu la Tribune Franco-Rwandaise twabyanditseho za article zinyuranye tubyamagana babahaga amafaranga kuri buri mpunzi kandi icyo gihe abo bantu bose nta nubwo arabimukira ni abantu bari barasabye ubuhungiro muri Israel Israel iti badukize Bwana Kagame tubinshuti tuguhe n'akayabo barabohereza ku ngufu ntabwo yigeze basaba kujya mu Rwanda babohereje ku ngufu bajya kuza barariraga twabonye za image amashusho amafoto babashyira mu ndege muri Israel izo mpunzi zarariraga zigeze i Kigali zirarira aho ziboneye ko mu Rwanda nta buryo buhari nta bushobozi erega tugomba ku u Rwanda rugomba kujya rwicisha bugufi ntidushake kwigira igihanganye kandi dufite ingorane zacu icyo gihe izo mpunzi zabigenje zite zaratorotse abari bazizanye bamaze kuzinyunyuzamo utwo bari bahawe zibajyana Uganda ubu ngubu ugiyeho ntushobora kubona impunzi icumi zaturutse muri Israel muzi n'abaturutse muri Libya ibyo muri Libya birazwi n'amafaranga ni Union Europeenne abanyaburayi nibo babahaye amafaranga bati nimubadukize Kadhafi tumaze kumwica mwaradufashije kumugambanira no kumwica noneho reka n'impunzi zigiye guca muri Libya tuzibahe muzijyane ibyo byarabaye nazo inyinshi zaragiye zarabuze inyinshi ziri igashora bari kuzantrena kugira ngo zitere Kongo ndetse zimwe zagiye muri Kongo n'ahandi murumva ko ibyo bintu atari ibintu kandi rero ikindi nuko kubeshya ngo u Rwanda rufunguye amaboko impunzi zose zo kwisi zizaze abanyarwanda b'impunzi badataha ahubwo impunzi z'abanyarwanda ziyongera mu mahanga ibyo navyo ni ibibazo nkeka ko tugomba gusubiramo perezida Kagame rero ibyavuze ntabwo ari ukuri kandi n'abanyarwanda urumva ko icyo kibazo uwo mudamu yabajije uwo mudepute kazi ni umutego amubwira ati uwo mutegetsi kazi ati hata amafaranga azaza ahubwo bazatwinjiriza naho perezida Kagame akavuga ati ntabwo ari ikibazo cy'amafaranga aho ngaho rwose wenda nareka n'undi muri bagenzi bacu murakoze murakoze bwana ambasaderi Jean Marie Vianney muri studio rero turi kumwe na reka ntangirire kuri ndabona Claude Marie Bernard rwose ari bwaribwa hari ikintu ashaka kongeraho rwose ushaka kutubwiraho Marie Claude Bernard ijambo ni ryawe iki kibazo murakoze cyane bwana mutuye mu ngo Murakoze cyane mutuye mu ngo kumpa ijambo ndagira ngo cyane nshimire honorable ambassadeur Jean Marie kuri cyane kuri iri yatangazo abubatsi bikiraro mwasohoye kubera ko iri yatangazo ryaje rikenewe ni nibintu byo kwamaganirwa kure kubera ko ikigaragara ntabwo leta y'u Rwanda cyangwa se Paul Kagame reka tuvuge Paul Kagame ntabwo akunze bari abimukira na ziriya mpunzi kubera ko bizwi neza ko igihugu cy'u Rwanda gifite nyinshi kurusha ziriya mu bihugu byo hanze
ibyo ni cyo kintu abafaransa bita nka ironi gutaka kwirengagiza ibyiwawe ukajya gutabara ibyo ahandi hano harimo akantu noneho rero tugarutse kuri kuri ari amasezerano cyangwa se iriya deal nkuko abantu bamwe babivuga ntabwo byumvikana ukuntu igihugu nk'ubwongereza gisanzwe kizwi mu bihugu byateye imbere kuba kitari cyumva kwanza ko hari amasezerano ari ya ya arebana n'ibyerekeranye n'impunzi ya Geneve yo muri ngirango ni 1959 aho umuntu aje agusanga umuhu buhungiro cyangwa ukaba umwima akakuvira ku butaka ariko noneho abongereza bo bifuje ko babafata babandi baje babasanga aho kugira ngo babahe ibyo babasaba ahubwo bakabaha bakabatwerera abandi bantu naho harimo ikiguzi mu byukuri ahangaha abantu bari benshi barimo kwirengagiza nkuko rero honorable ambassador yaramaze kubivuga ntabwo ari ubwa mbere amasezerano nkariya yo kugira yo guhererekanya abantu ku kiguzi runaka ntabwo ari ubwa mbere igihugu cy'u Rwanda kiyagira igihugu cy'u Rwanda uretse biriya byo mu Bwongereza cyakiriye abari bavuye muri Israel tuzi neza ko abari bavuye muri Israel uko byumvikanye bari bemerewe ko bazageza mu Rwanda bazagezwa mu Rwanda bagatuzwa bagashakirwa aho kuba n'uburyo bwo kubaho cyokora koko bakimara gusesekara ku butaka bw'u Rwanda ngo baba barajyanywe mu mahoteli ibaze nawe uri umuntu w'impunzi ugeze mu gihugu utazi ukajyanwa muri hoteli utazi bakakwereka icyumba ukaryama ukikuriye ntumuzi iminsi ibiri itatu bikaza kugera bakaza bakakubwira bati amafaranga barishye yashizemo abo bantu babaye babahaye urwamenyo kuko baragiye benyanyagira mu gihugu bigera ubwo nanone bongera kugisohokamo bajya kongera gushakisha ubuhungiro ahandi hano mushobora no kuzasanga muri abo ngabo bavuye mu Bwongereza harimo n'abari twari twarakiriye bavuye muri Israel ntabwo ari ibyo gusa abari baravuye muri Libya hari harimo cyane cyane abakomoka muri Eritrea mugeze muri za gashora nk'uko ambasaderi yaramaze kubivuga mu gace ka Ririma ubu hari abana b'ibihindugembe babyawe n'abariya abantu ntabwo rero umuntu w'umukuru w'igihugu nka Paul Kagame ukunda igihugu wakitangiye wahagaritse genocide wakoze ibitangaza byose wubatse imihanda ishashagirana n'amataje atagira uko areshya nta kuntu yagaragarwaho n'ikintu cyo guhemukira ababyeyi batuye mwibaze nk'umuntu w'umubyeyi utuye aho ngaho mu gace ka Ririma ufite abuzukuru n'abuzukuruza baba Eritrea nk'uko muzi aba Eritrea bameze ejo abana ugasanga bandagaye aho ngaho base baratorongeye nta uziyo bagiye murumva namwe icyo birimo kubyara muri societe nyarwanda ari amasezerano rero byanze bikunze ntabwo ari amasezerano ibyo aribyo byose yinjiza amafaranga ahubwo abanyarwanda dusigaje kureba kuko wenda twebwe abanyarwanda umukuru w'igihugu cyacu ntabwo twitayeho natwe turimo turababarira mu bindi bihugu noneho dusigaje kureba niba ayo mafaranga igihugu cyakira cyangwa se nyakubahwa asinyira aho agenda akajya ese twubakira amavuriro ese aturihira za mitiweli ese aturihira amashuri ese abantu barangiza za kaminuza bafite za lisansi bakajya kubumba rukarakara hari ikintu bibungura icyo kintu ni ikintu umuntu akwiye kwibaza ngiye kubwanjye rero nkavuga nti wenda ngarukirije hafi bwana mutuye mungu umukuru w'igihugu cyacu ntabwo ari umukuru w'igihugu umubyeyi nk'uko tubizi mu bindi bihugu ni umucanshuro ni umuntu ugendera ku nyungu tutari twanamenya neza wenda hari bagenzi bacu turi kumwanga nabo baraza kudufasha niba izo nyungu koko ari inyungu z'igihugu cyangwa ari inyungu z'umuntu ku giti cye bwana mutuye mungu murakoze bwana Claude Marie Bernard muri studio kandi turi kumwe na bwana Edmo Habiyambere bwana Edmo wowe urabivugaho iki kuki ari ikibazo tubona ko rwose gisa n'icya wavuga ngo cyashebeje agatsiko ntabwo wabibeshye cyane kubera yuko nk'uko Marema yabivuze Kagame rwose kwakubahaga ariko utangije ubundi bucuruzi bushya bw'abacakara
kandi koko niko biri iriya niyese barimo gukora nibiramuka bifashe ibyo kubyiburaye byose bizakora bimwe bari barabigerageje muri Ghana ganiranga babigerageza muri Kenya abanyakenya baranga ariko Kagame we bamukuze harasimbuka rwose icyo ashaka ni kashe mwe murayivugaho mute bwana Edmond murakoze bwana mutuye mungu kuba mumbaje icyo kibazo natwe hano muri forum Rwanda ya Norvège twakiganiyeho rwose twakiganiyeho na barugigana dukorana donc abazungu tukiganiraho bavuga ko ibyo bintu bidashoboka tubereka article kawe muzo mu Bwongereza aho bunuza premier ministre asinye deal n'u Rwanda ko giye kohereza impunzi abazungu baratubwira ngo ariko kuzohereza mu Rwanda nukugira ngo bazikangeze kuzongera kuza mu Bwongereza ati simunzi za none se urona bitaniye he na traite négrière mwakoze irya kubyedana ama comptoir de vente aracyahari azagore hari muri Tanzania Mombasa ama comptoir de vente aracyahari nabo turayibagirwa none comptoir de vente mugiye kuzimurira mu Rwanda en plus nkuko honorable ambassadeur yabivuze abo bantu bazabakoresha ngo bajye gustabiliza la sous-région na abantu barwanya attention abantu muri za Eritrea abantu muri za Libya abantu muri za Somalia n'abarwanya nakaye ntago bagira ubwoba ubwo rero urumva abazungu turi kubabwira inquiétudes zacu ko nyine biriya ni ibintu president y'igihugu ajya gusinya atabajije n'abasenateri atabajije abadepite atabajije guverinoma ni ibintu avuga ku giti cyo ko ntawatinyuka kugira icyo avuga twebwe rero turi kubona ko ari agahoma munwa ntago byatuma tutabikondana ariko marerezo ma muzajya kubona mubone kashi barazakiye n'uburyo tusaba twabikondanye ariko nuguhozaho nta gucika intege kubera yuko twanabwiye abazungu ko tugiye kuzabakora liste y'abagore b'abasirikare n'abategetsi b'i Kigali bafite abagore bari hano bamaze kubona ibyangombwa baza bakabeshya ko abagabo babo bapfuye muri 84 harimo uyigeze kubeshya baramaze umugabo yapfuye muri 84 none se kumo nufite abana b'imyaka itatu imene bimeze gute ngo ya ngo afite narongiye ndiromarye ariko muri dosiye ntabwo wanditse kwiromarye uri umupfakazi nuko urumva hari utuntu umutwe wagenda bipyeje ariko ngo bamusubije mu Rwanda bamusubije cyo aravuga ngo ngo naramaze kumenyera kurya za yogati ni ka parenthese ndi kubaha pour vous montrer ko urabeshya wagira ukibeshya ngo abana bamenyeye kurya ama yogati ngo ama cheese ngo bizagenda gute mwatubwiye ko u Rwanda ari developpe iyo byose bihari numva nta kibazo abana bazagira la pauvre faillite se suicider kuko baraza bakabeshya ngo ngo bahindimo ni baduhe rwose ngo tubafite imyanya muri za ministeri ngiye murashaka kongi Kigali ngo ufite umugabo w'umujene nawe uri guhunga ariko ibyo bintu se absurde donc urumva barabeshya bafite impunzi nyinshi nabo hanze impunzi vraiment usanga umugore ufite umugabo w'umudiplomate je dis bien w'umudiplomate hari umugore n'ufite umugabo w'umudiplomate muri Angola ariko ari hano n'abana none tukabwira abazungu none se murabona end diplomate utinya kujyana n'umugore muri diplomasi agaprefera ko ajya kwa kuhungiro urumva wa undi wasize afite ibwana bibiri by'ingurube nihe nimwe ubu uzamucyura azamera ate mu Rwanda bari kujya kwakira impunzi z'ahandi ikibazo kizabaye miliyoni 500 nta nubwo washaka kukivuga ubwo abazungu batubwiye ngo iki nimukomeze mwenyegeze ntimucike intege do preference ariko mujye mutuzanira amadokima ofisiyeri kuko kabe biragaragara ko wenda uri kuvuga wabaye kuko nk'ubye baramwishe abandi nabo barabatorongeza ni byose wenda uri kuvugana za santima ni oya nti ntagari santima mvugana ibi ni imaze imyaka hafi 30 nta mwanya w'amasantima dufite twibi tuvuga ni za factor ahubwo tugiye kujya tubashakira inuza de document officiel justement zivuga ahantu basinyanye na guverinoma y'u Rwanda n'ibiki tubibaye namwe mwebwe muri nation tuzi iri ntuza ni champion mu bintu by'amahoro mwagiye hariya muri za Sri Lanka nagiye muri gacaca zo mu Rwanda n'uryo mwabuze ko wabeshya ariko nta sanction ngabafatiye ndo tugenda twibutsa abantu bagiye bakora amanyanga n'u Rwanda ariko ntabwo navuga ko batwirengeze ko parti iri ku butegetsi tuyirimo natwe parti di travail turagerageza ariko bamaze gufata ubutegetsi nyine uko badushaka siko bakidushaka ariko ntidushike intege donc natwe twarabyamaganya no muri FN Norway no muri parti di travail turimo twarabyamaganye kandi tuzakomeza murakoze Murakoze bwana Edmond ndabona Jean Marie Vianney hari kintu ashaka kumugiraho nawe ijambo urakoze cyane ndagira ngo nuzuze ibyo muvandimwe Edmond avuze kugira ngo abanyarwanda cyane twe b'impunzi tumenye ko ari amasezerano abangamiye
inyungu z'abanyarwanda baba mu mahanga kuko Perezida Kagame koko na guverinoma ngo barababaje batese ko twumva ngo mufite impunzi nyinshi mu mahanga none mukaba mushaka no kuzana izindi mu Rwanda mwabaje aravuga toya ati impunzi ziri mu mahanga nabicanye ati abanga gutaha mu gihugu cyacu cy'amahoro n'amatanu ubuki nabicanye impunzi rero z'abanyarwanda ziri mu mahanga kubera gutotezwa kubera kwicirwa babo kubera guhungabanywa ku buryo bwose kubera kubura uburenganzira bw'ikiremwa muntu mu gihugu cyacu bamenye ko ari amasezerano abangamiye inyungu zacu bizatuma ibihugu by'amahanga bivuga biti igihugu cyanyu cyakirisi yose gifite imirimo gishaka guha bakamerune n'ahandi n'ahandi namwe ni mutahi wanyu batangiye kwanga guhunzi abanyarwanda Bwana Ambasaderi ntago uciye mu ijambo ni uzamuye icyo kintu ko yavuze ngo abanyarwanda baba hanze ngo nabicanye abanga gutaha nabicanye ko tuzi ko bari abategetsi bose uhereko bari abajenerali bari abasenateri abadepite bose bafite imiryango hano nabo nabicanye none ngo ahubwo na za ntore zose ubwo zagiye mu gatebo kamwe naho nashakaga kugera nashaka kuvuga ko bari abicanye bose bo muri FPL batumariye imiryango abenshi muri yewe na kabarebe wari ku isonga na bari aba generali hafi ya bose abagore babo baba abagore babo abana babo cyangwa yeni babo hafi babacungira imitungo bari mu mahanga aha rero niho tugomba kwitonda ni ukuvuga ko tugize ingorane ku mpande zombi ubwongereza buti u Rwanda ni igihugu ntangarugero reka twoherezeyo abacakara baje badusanga abishwe n'inzara hirya no hino twibutse ko mu by'ukuri ntabwo woherezayo abo bise les illégaux les demandeurs d'asile cyangwa illégaux ni ukuvuga abatsinzwe bakananirwa kwerekana ko ari impunzi bafite icyo bahunze mu gihugu cyabo cyangwa se kubera izindi mpamvu no nakurikiye ibisobanuro bitangwa n'umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda nkaho ngaho harasubiza ngo yango nibagere hano ngo tuzajya tubakoresha tubasaba kudusobanurira icyari cyabajyanye mu Bwongereza aho hantu murahumva koko abantu bahungiye mu Bwongereza noneho bakabacakira batarakandagira mu mujyi cyangwa se bakiva mu ndege bakabohereza i Kigali u Rwanda akaba ari bwo rubasaba gusobanura impamvu bashaka guhungira mu Rwanda icyo kintu ntawigeze abaza izo mpunzi cyangwa babimukira ikibajyanye mu Bwongereza ntibarakora za interrogatoire babanza gukora muri za systeme cyangwa muri service zishinzwe kwakira impunzi bagahita babashiburira i Kigali urumva harimo gushimuta mu by'ukuri icyo gituma njyewe nkunze kuvuga ko Paul Kagame perezida w'u Rwanda yahindutse tipo tipo iryo jambo tujye duhora tubisubiramo tipo tipo ni wa wundi wo muri Zanzibar mu 1850 na nyuma yaho kugeza muri 1995 tipo tipo yari yarakijwe no gucuruza abanyafurika abagurisha ku bazungu abagurisha ku barabu nicyo cyari cyaramukijije icyo gihe bavaga epfo bajya ruguru bajya mu bihugu by'abakire kuko bari babakeneye none ubu kubera ko batagikeneye abo bantu kuko bafite ukundi barya imitsi y'abanyafurika barava ruguru bajya epfo kwande kuwasimbuye babandi bacuruzaga abacakara muri Amerika mu Bufaransa n'ahandi ariyo Kagame Kagame nawe rero agakoresha ya mari yacu y'abanyarwanda bamwe na bamwe akabazana ariko akazamura akaboko ati mucaha mwigendere we amaze kubona amafaranga ahawe na ntuza na Boris Johnson murumva ko harimo ububandi bukomeye cyane tipo tipo rero we azi icyo akurikiye nicyo gituma ajya imbere y'abadiplomate b'abanyamahanga akigoronzora akabeshya agaseka
ariko abanyarwanda bagomba kumenya ko bari abazungu ntabwo ari ibicucu bazi ibyo u Rwanda rushoboye bazi n'ibyo rudashoboye bazi ibinyoma biriya byo kuvuga ngo Kagame yahagaritse genocide y'abatutsi buriya no gukina ku mubyimba w'abantu bacu babene bacu bishwe Kagame arebera abwira abasirikare bati ntihagire utabara bari abantu saa bacu abacu n'abazaza nyuma baturutse Uganda baturutse kampu zabo mu Burundi baturutse muri Congo na Tanzania bari abari kwicwa bagumanye na Kayibanda na Habyarimana nimubareke batikire ariko nyuma kubera inyungu yari afite ati twahagaritse genocide kinyoma gikomeye cyane kandi abanyarwanda bose bamaze kumenya cyane cyane abapfushije ababo mu moko yose kuko Kagame yagambaniye u Rwanda buryo bukomeye cyane murakoze wenda twakomeza niba hari ufite ndagira kana ambasaderi nkeka ko ari turi ku nkiko nawe yagira ngo dusangize icyabitekerezaho kuko iki ni ikibazo gikomeye kandi ubona ko aho turimo gutambuka hose ubona ko abanyafurika cyane cyane bari abava muri West ahantu turimo kunyura urabona ko babaye disappointed rwose barakubwira bati wa mu president twarashyize bikizere twifuza ngo mu mudutize bibuza n'ukwezi kumwe ati kumbi mwarenganye mwe murabibona gute bwana turi ku nkiko François yewe urakoze kandi n'abagenzi bacu bamaze kuvuga barakoze cyane rwose babisobanuye neza ibyo rero nyine abibeshyaga ubu ngubu uwo mugana ariko ntabwo nashaka kusubiramo ariko nta wundi mugani unjemo vuba kwa ngo inkende uko igenda iri kuzamuka niko igenda iri kwerekana n'ubwambure bwayo urumva abanyafurika bandi rero ubu ngubu noneho niho bagiye basobanukirwa ndagira ngo mbigarukeho muri make ari ijambo Paul Kagame yafashe hari ibibazo atavuzeho kandi ndatekereza ko abikora yigiza nkano ari no muri kiriya kiganiro cyahuje umuvugizi n'abasenateri hari ibyo bibazo nabyo uriya munyamakuru Kagabo Jean-Pierre hari ibibazo bimwe yagiye abaza batigeze bamusubiza cyokoze uriya mugabo muri Green Party yagerageza gushaka kubisubiza ariko mbese ukabona yuko bari kumubwira bati bashaka kumutsindagira kwa kumu akabumwe muri ibyo byose rero ibyo bibazo ari perezida w'u Rwanda tavuze wari n'abashaka gukora icyo bita argumentation ngo bashaka kwisobanura no gusobanura abanyarwanda kuko nicyo kiganiro cyarangiza umuvugizi wa leta avuga ngo bazongere babahe igihe uko bavuga niko barushaho kwerekana amfete abari bo n'icyo bakorera ubwo rero ndashaka kuvuga yuko nka kiriya kiganiro rwose n'ibyo Evode yarimo avuga kirerekana neza kandi kikanaha agaciro barya abantu urya muntu rwose wazanye irya mvugo yo kuvuga ngo n'agatsiko k'abavantara neza niba ubwabo babyerekana icyambere bose barasobanura kurari ya masezerano bagiranye bakavuga ngo abimukira ngo n'abantu bashaka ubuhungiro ariko kiriya kiganiro nakirebye kabiri n'icya perezida nacyo nakirebye kabiri cyo yagiranye n'abariya abadiplomate nta na hamwe bafata byibuze n'umunota umwe kugira ngo bavuge ku kibazo cy'impunzi z'u Rwanda ziri hanze n'abanyarwanda baravuga bati ntabwo ari ugucuruza ntabwo ari amafaranga twebwe baravuga ngo ni ikibazo humanitaire ndumva umuvugizi ariko yavuze wa leta none se mwakagira imana mwe abantu bashaka gufasha abantu kuki
batavuga niba bavuga ngo abantu bari hanze ngo nabicanye none se nabana babyaye nabicanye abana bari mu mashyamba ya Kongo bakura bakagera imyaka 2025 batazi gusoma no kwandika ni ukuvuga yuko u Rwanda ruri ruhande rwabo rutazi ibibazo bafite ibyo ngibyo numva urwo rugero rwonyine rurahagije baravuga ntibagaruka ku mpunzi z'u Rwanda bavuga ibyo bakoze kugira ngo baze ese impunzi z'u Rwanda zagarutse zagaruwe ku ngufu muri za 1996 ntituzi ko benshi nabo binjiraga mu burengerazuba bagasohokera mu burasirazuba bagakomeza hanze ibyo ntibihari tuve ku mpunzi niba kiriya kiganiro bavuze nibyo bavugagamo amahoteli muribuka yuko hari muri iyi minsi naho mu Rwanda icyo kibazo kiri kuvugwa cyane cyabari abacika abana babacika cumu bavanye aho bari barabashiriye mu mazu ngo igihe cyo kubafasha cyararangiye ariko baracyafite ibibazo none se umuntu yaba afite ibibazo ukamuvana mu nzu nkaho utamufashije ahubwo ukamwongerera ibibazo nta kazi afite ntaho babashyize nibindi byinshi donc icyo ni ikintu cyambere ibyo rero nabyo ni ibintu byo kubeshya bakavuga ngo bashaka gufasha abanyamahanga iby'abanyarwanda ntibabivuga kandi nabo abanyamahanga ntibashaka kubafasha ikindi rero bari abagabo nibyo ngibyo nabyo mwabivuze ariko ndashaka kuvuga yuko nta nahamwe bigeze bavuga icyo bari abantu baje mbese bari aba bari baraje ubwa mbere byabagendekeye bite baje kwiadapta muri societe rwandaise baje kubona ko kazi bari kuvuga bari baje mbese baje kubaha bashobora kumenyera umuco nyarwanda babonye akazi arabo bavuye muri Libya arabo bavuye muri Israel abo bantu kuki batavuga ngo bavuge bati bageze hano bahuye ibibazo ibi ari byo uriya mugabo wo muri Green Party yabavuga gati uwo mushinga mwagombye kuba mwarabanje kuwiga mukavuga muti hashobora kuzavuka ibibazo ibi mugateganya n'uburyo bizakemura amfete numvise ko ari nk'ubwo buryo ashaka kuvuga ati muzi ko twafashe n'abandi bantu ariko ibibazo byavutse bari hano ntabwo mwigeze mubivugaho ibyo ngibyo ntabwo ari perezida mu ijambo yavuze ari na bari abantu ntabwo bigeze babigarukaho noneho rero ari n'ikindi kibazo batavuga ese kuki batavuga ko hari ibindi bihugu bya Afurika byabonye iyo proposition bikanga kujyamo kuki batabi ari perezida Kagame ntabyo avugaho ari nabari abantu baje gusobanura uwo mushinga wabo ntacyo bawuvugaho ibyerekeranye n'amategeko byo ntabwo nirirwa mbigarukaho ko ambasaderi Jean Marie Vianney nawe yabikomojeho aho uriya senateur Vode ashaka gusobanura ibintu edayeri na ririya jambo iriya nyito bavuga ngo abimukira ntabwo ariyo abimukira umwimukira ni umuntu ugenda abishaka akava ahantu yaratuye akajya gutura ahandi ntabwo rero nta biriya ntabwo ari abimukira bariya n'abongereza barabivuga n'amahanga arabivuga n'abantu bwongereza bwanze noneho bukabafata mbese ni nka deportation barabadeporta mu Rwanda noneho kugira ngo u Rwanda rubemere bakaruha amafaranga bo iki ahubwo ikintu kizima nyine kigaragara mu bintu Yevode yavuze aravuga ati ngewe narabaze rwose azi imibare koko
ati narabaze nasanze hari imiryango 160 ntiwabyivugiye ngo iri contre numva iryo jambo ryo yakoresheje donc abantu barwanya ari amasezerano none yarangiza akavuga ngo ariko ngo ibyo ngo ntacyo bidutwaye eh ariko wowe uri umuntu muzima ntugomba gutekereza kuki si yose iri kubyanga arangije eh ari ahantu ashaka kugira gutanga argumentation ngo nukubera ko ngo za HCR ngo zafataga ayo mafaranga ngo za Human Rights Watch ngo zafatayo ariko mwakagira imana rwose ari amafaranga umuntu rwose umuntu ukora umuntu uri mu rwego rungana kuriya azi amafaranga aca muri HCR kuntangana yarangiza akavuga ngo zira miliyoni ntagaruke bose kandi bagaruka kuri ku kibazo cya Redroit de l'homme nabuciye mu jambo François mbabarira kugira ngo aho kantu takibagirwa bavuga ibya Evode yongereyeho ko ngo naba abanyamategeko bo mu Bwongereza babirwanyije ngo kubera ko Evode mvuga ni senateur wo mu Rwanda ngo kubera ko bavuka bo mu Rwanda bagiye kubona ikiraka ngo bakaba barambuye abo mu Bwongereza ikiraka urumva umuntu nkawe senateur muzima utiza abandi bitekerezo batigeze bavuga ngo nicyo gituma barwanya bari ko bari abantu bajya mu Rwanda kuko babungukiragaho urumva icyo kintu komeza ariko aho kanogira ngo wewe ibyo nibyo rwose ibyo nibyo murumva yuko ibiri byo gusobanura uri wa mushinga nyine uko bagenda bavuga baragenda barushaho kwigaragaza nka yankende nyine uko biri kuzamuka igiti ibiri kwerekana ubwambure bwaye ubwo rero hari ikindi kintu nyine nacyo kijyanye nibyo twavuze ikintu kerekeranye n'umuco burya uko byagenda kose numva na mugenzi wacu Claude Marie yabivuze aho yavuga ati bari abantu baraje babyara abana baragenda abana basigara ari nyandagazi nta muntu ubitaho nta muntu ubakorera kuko umuntu yabyaye agomba kurera icyo ni kimwe mu bintu biza gusandaza umuco w'igihugu mutekereze rero ukuntu banganaga noneho ni haza abandi ibihumbi n'ibihumbagiza kuko nkuko mubibona abantu bo mu butegetsi bo mu Rwanda batinya kuvuga umubare none abantu barasinye kugeza uyu munsi uri ya mu journaliste Kagabo yamubazaga ariko mwatubwiye abaza umuvugizi wa leta ariko mwatubwiye umubare muzafata ngoya yakimubaje inshuro zirenze eshatu rwose yanga kugisubiza nuko ibyo rero ibi bintu byo kwica umuco abantu bagomba kubyitaho cyane abanyarwanda bagomba kubyitaho cyane kubera yuko numva hari ikiganiro nigeze kubivugaho hari umwongereza wigeze gutembera mu bihe byashize muri kiriya gihe cya colonialisme agera muri Afurika asanga abantu batunganye bameze neza babana neza bagenderana asubiye iwabo agiye kubwira iriya chambre y'abaloro arababwira ati kiriya gihugu nasanze kirimo abantu babakozi nta mukene nabonyemo nasanze kirimo abantu bitonda ngo nta prizo yahabonye avuga ibintu byinshi yasanze mu muco wabo ageze aravuga ati ntabwo ubwongereza bushobora kuzarwana na kiriya gihugu ngo rugitsinde ati kugira ngo tuzagitsinde nuko tugomba kugenda tukabigisha umuco wacu tukabumvisha yuko umuco wacu ari wo mwiza kurusha umuco wabo murabyumva ibyo byabaye niba mbyibuka neza ahagana mu mwaka w'igihumbi kimwe na 1824 murumva ko comparative money vuba hangaha umuntu arebye mu mateka sikure ubwo aho yavugaga ni hariya muri za Egypte kuko niho yagendeye cyane na biriya bihugu mbese bihegereye bya Afurika
murumva rero yuko urwo nurundi rukuta rutagaragara abakolonizateri bari gushyira mu banyarwanda no mu banyafurika bo muri kare ya karere byanga bikunda bo bafite mbese ibyo bishatse kuvuga iki aho nashakaga kugera hehe nashaka kugera aho aho kuvuga nti ari ya masezerano bakoranye afite agenda kashe kandi no mu no mwitangazo by'urwego RBB naho byakomojweho yuko ari amasezerano arimo ibintu bihishe batavuga ku mugaragaro harimo ibyo byo gutegura nyine abantu bo guhungabanya umutekano mu karere n'ibindi byinshi cyane ibyo ngibyo byo kugurisha abantu nabyo byaravuzwe nayo ni agenda kashe bakagenda bagasobanura ngo bagiye gufasha abantu kandi mu byukuri atari byo ubwo rero hano nkuko byavuzwe abantu benshi ibihugu byinshi byarabirwanyije hari rwose na insitoye Kenya hari ikigano cyo muri Kenya narebye umuntu umugabo wari impunzi muri Kenya anashimira Kenya yuko bamuhaye ubuhungiro bakanamuha n'ubwene gihugu ukomoka muri Sudani arabivuga rwose hari nabandi rero bose abantu n'imiryango mpuzamahanga bose baravuga bati biriya ni ubucuruzi bw'abantu donko en fait c'est une nouvelle forme de traite négrière ce qui veut dire quoi ibyo bishatse kuvuga yuko urwanda rugiye mbese rwamaze kwiyemeza gukora karya kazi k'abantu bita récolaborateurs les collabo des néocolonialistes ibyo ngivyo abanyarwanda bagomba kubyumva kandi mu bantu bazi mu bintu bya colonisation ubwongereza bwagiye gukora ibyo nabyo tugomba kuzagera igihe tukabisobanura abantu bakabyumva neza nuko ikintu cya mbere ubwongereza ahantu hose bwakolonije cyane cyane urugero bakunda gutangana urwo muri Amerika États Unis d'Amérique nuko rwazaga rwahagera rugatsembatsemba abantu kavukire rukahazana abantu bake bivuze yuko bari abantu banzwe nkuko byavuzwe n'abagenzi banje harimo abarwanyi abantu bavuye muri Afghanistan abantu bavuye muri za Syria abantu bavuye harimo abarwanyi ahubwo n'uburyo bwihishe bwo kugira ngo babinjize muri kare ya karere noneho bagende bagumye bongere karya kaduruvayo kabo nicyo ibyo ngibyo nibyo by'ingenzi nashaka kugira ngo nange ngarukeho rwose mutuye mungu urakoze ku kuduha uwo murongo kugira ngo tuvuge kuri icyo kibazo ni ikibazo giteye inkeke Afurika yose iri kucyamagana isi yose iri kucyamagana biriya rero bibeshya ngo ntacyo bitwaye bo barashaka ahubwo gutera abanyarwanda izindi ngorane batari biteze ni bya bindi nyine byo kwikoreza abanyarwanda urusyo kandi bari bifitiye n'ibindi bibazo bahanganye nabyo murakoze bwana turi ku nkiko kubisobanura muduhaye ndabona na Claude Marie Benard afite ikindi kintu ashaka kongeraho ijambo ni ryanyu murakoze cyane bwana mutuye mungu hari akantu François Xavier turi ku nkiko avuze numva nshaka kukagarukaho cyane nako ntabwo ari akantu kamwe ndabona ari utuntu hari ibintu bimwe yavuze koko byari bindi mu mutwe bigumya kunzungurukamo icya mbere ni ikingi cyarangirijeho avuga ati muri bariya abantu harimo abarwanyi ntabwo abantu bagomba kwiyibagiza ko Kagame ubundi mu bwoko bwe ni indwanyi ni umuntu ushaka kurwana ni umuntu ushaka buri gihe gutegura ibitero guhora yirinze ukuntu kutabaho wagira ngo ari fragile kurusha abandi bantu noneho hakanaziramo na bya bintu byo kugira byo kuvogera
ibindi bihugu murebe bibera muri Kongo aho bagenda bagasarura amabuye y'agaciro bagenda bagasarura imbaho n'ibindi bintu nk'ibyo ngibyo kugira ngo bigende gucuruzwa byanze bikunze hari ahantu hagomba kuba harimo n'irindi banga ryo gushakisha ingufu cyane cyane ko muri bare y'abantu harimo abantu bagiye baturuka mu bihugu byamenyereye ibintu by'imirwano ndetse umuntu atatinya kuvuga ko harimo n'ibyihebe ako ngako uko rwose abantu benshi bagatekereje hari ikindi kintu bwana turi ku nkiko yavuzeho aravuga ngo muri biriya biganiro bavuze ko ngo abacikacumu bavanwe muri ari amazo kugira ngo ahabwe abo bimukira nibara abaslave nta wamenya noneho ngo bivugwa ko abo bacikacumu igihe cyabo cyo gufashwa cyarangiye ese reka dusubira inyuma gatoya umucikacumu niki ni ukuvuga umuntu udafite undi muntu wakamurengeye kubera ko bazize bishwe noneho igihe kikagera cyo gufashwa kikarangira bivuze ko babandi bishwe bazutse bakagaruka bakongera bakamufata nsharije munyumvire namwe icyo kintu noneho uriya muvugirizi wungirije wa leta Alemuku Rarinda no mu mategeko ye bya bindi agenda avuga ngo aza amategeko biratangaza cyane kugira ngo atinyuke avuge ko ngo biriya ngo ni action humanitaire u Rwanda rurimo isi mu gihe nyine nk'uko twahoze tubivuga kare hari abandi banyarwanda bafite ikibazo nabo barimo bashakisha aho bahungira mu bindi bihugu ni ibintu bikomeye cyane kugira ngo bivugwe n'uriya muntu noneho rero baba bamugeretseho na Evoduize Imana nawe ngo ni intiti mu mategeko bari abantu amategeko yabo bayakana bayadoda bakurikije ibyo shebuja yifuza ikintu kinababaza kurushaho ziriya ndonke avanamo ndabarahiye ntabwo bashobora kuzibonaho impuwe babagirira gusa wenda bashobora kubaha amakredi azishyu ariko kuvuga ngo bazagira ikintu bunguka kuri ziriya diri nta na kimwe ibyo ni ibintu bibabaje kandi barana abanyarwanda ikindi gihe ibintu bihinduka Kagame yigiriye mu byo cyangwa nawe indege yamugushije nta wamenya uzasanga bariya batangira kuvuga ngo ngewe ngo narategetswe ngewe narabwiwe ngewe narakoreshejwe ibi bintu ni ukubyamagana kuvana kuri Kagame kugera no kuri utwo dushami noneho rero umuntu akongera akagaruka nanone akavuga ati se wa mugani nk'uko turi kunyuka yabivuze bari abandi baje mbere bagiye hehe niba baraje niba tugaragarize uburyo babasatisfeje noneho bereke amahanga ko bafite ubushobozi bwo kwakira abandi niba rero ari babandi baje mu minsi mike nabo bagashakisha ahandi abantu bapfumurira bakagenda uzasanga bamwe muri bo aribo bazagarura muri iriya nkundura yo kubavana mu Bwongereza noneho rero hari akitwa kuvuga ko u Rwanda rufite ubushobozi bwo kwakira abantu ni ibintu bitangaje cyane u Rwanda rurimo rurajya gusaba ubutaka mu bindi bihugu twumvise je ne sais pas combien de kilomètres carrés bahawe na ntuza na Congo Brazzaville ça fait kilomètres carrés combien 120 ngaho mu ijana na makumyabiri niba barimo gushaka ubwo butaka tuvuge ko bashaka kubutuzamo abanyarwanda none se abo bandi baza barajya he niba abanyarwanda bataho bagomba gutura noneho rero wanareba ntabwo ari aho ngaho gusa kuko bagerageje no gukomanga kuri Congo Kinshasa ngo basabe ubutaka uretse ko harimo bunini bihaye bashatse no gukomanga muri Centrafrica aho ngo menya baranabuhawe n'ibindi nk'ibyo ngibyo byose ibyo byose rero ni ukwerekana ko ari ukwinyuraguramo mu buryo bugaragara ko bafite bashobora gukora izo action humanitaire bakakira abantu ariko badafite aho babakirira badafite n'icyo babakiriza mu kandi kanya nanone hakazamo n'iriya elema yo kuvuga ngo abacikacumu niba koko umuntu ari umucikacumu udafite aho yikora noneho ukagira utya ukamuvana mu nzu inzu zira nzu ntekereza barazitashye muri 2017 niba mubyibuka neza wenda mwanyibutsa ariko niba koko umuntu baramukize mu nzu nyuma y'imyaka 5 bativamo igihe cyawe cyo kugufasha kirarangiye ubwo arajya hehe aragenda nawe akreye ikindi kibazo kigaruka ku mutwe w'igihugu no ku mutwe atari ku mutwe
w'umuyobozi w'igihugu ahubwo ku mutwe w'igihugu cyose ngurwo rero Rwanda dufite muri iki gihe ndamwe wenda mufite ukundi kuntu mubibona ariko gyewe ndabona ari ikibazo giteye inkeke murakoze cyane murakoze bwana Marie Claude Bernard ndabona na Edmund nawe afite akashaka ko icyashaka kongeraho eh nagira ngo nkomplete ku byo mugenzi wacu Claude Marie Bernard avuze nibuke ko l'actuel ministre des affaires étrangères yavuze ko muri zino mpunzi zizaza mu Rwanda nta numwe muri Granada bashaka ubwo nanga murumva icyo bivuze nakurangira ngo nongereho ya ni ikintu cyumvikana cyane barabizi urumva ko ni ikibazo gikomeye cyereka ko mu ntangiriro ubwabyo harimo harimo imigambi miremire abantu badasobanukiwe kuko nkuko dusanzwe tuzi u Rwanda ntabwo wafata umukongomani kandi turabizi ko ari benshi bariyo ngo batereke hariya induru bavugiriza kuri aeroport murazizi ntiwazana umurundi imipaka ifunze ntiwazana umugande imipaka ifunze ntiwazana umutanzaniya ibyo ni ibintu byumvikana barashaka abavuye kure kandi abenshi uzasangira muri West Africa ni ikibazo gikomeye cyane nagira ngo rwose ingingo tuyitinzeho turimoseho hafi Jean-Marie Vianney ikintu mushaka kongeraho ari ikintu nashaka kongeraho naribwaga kandi Claude Marie arabivuze nawe buri ya butaka bwo muri Congo Brazzaville nakomeje gukurikirana mbaza n'abanyekongo ndabikurikira rwose kugeza Brazzaville meme murabizi ko muri iki gihe hari abantu benshi bitashimishije muri Congo cyane cyane amashyaka atavuga rumwe na Sassou Nguesso murabizi kandi ko Sassou Nguesso ari mu gihe cyo guhereza ubutegetsi umuhungu nkuko muri Uganda bimeze na Museveni n'umuhungu we bari gutegura rwose ko umuhungu wa Sassou Nguesso ari uzamusimbura muri rero hari ahantu batanze ngo naho guhinga na ahantu Christian Venture yaguze mu byukuri ariko ngo baba barumvikanye na Sassou Nguesso ko hazaba hari n'abasirikari b'abanyarwanda kandi ku buryo byihutirwa ngo kugira ngo muri Congo habaye intambara Kagame afashe Sassou Nguesso kuguma ku butegetsi abanyekongo bose barabimenye ni ibintu burya muri biriya bihugu hashobora kuba mu ibanga ariko hari ababikurikirira hafi cyangwa bari mu ibanga bakarimena noneho reka dutekereze niba bahaye ibirometero kare 120 cyangwa 150 kandi hakaba habaye eshatu ahantu ku byinshi eshatu Rwanda oya ni hato ku Rwanda nakeka cyangwa ni hegitari bavuze ntabwo ari kilometero kare mu kilometero kare ni hegitari ibihumbi 12 bihwanye na kilometero kare 120 exactly ndani hato ku Rwanda ari kuko haba hangana hose ni hanini none se buriya nka prefecture ya Ruhengeri yari ifite ubuso bungana iki kuko u Rwanda ni ibihumbi 2026 bya hektari cyangwa bya Rwanda ni ukuvuga ko rero ugabanyije n'120 hari ahantu ntabwo ari hato bo bakavuga ngo tuzahahinga ariko hazaba hari n'abasirikari birazwi niki n'amabuye agaciro Christophe Nshahantigiye ntabwo ari umuhigazi kandi ni hakurya ya RDC n'ahantu pozisiyone rwose hakurya ya RDC nicyo kitubwira ko abo basirikare bazaba bahagiye bashobora kutazaboherereza bari abimukira n'impunzi zizava mu Bwongereza bakajya kuzantrena hariya akaba arizo zizakurikirana muri biriya bihugu byose ko bazaba baje nk'imfungwa abo bantu ko bazaba bari ku butaka u Rwanda rukontrola muri Congo Brazza murumva nta kintu gishobora koko kihisha inyuma y'iriya deal tujye byose ntitukagira icyo twirengagiza kuko
Claude Marie yabivuze kagame ni umuntu witegura intambara ibyo ari byo byose hari izo arimo hari n'izindi ategura ntabwo ari amaso meza y'abanyekongo yatumye ajya kubasaba ubutaka bwo kuzashyiramo igisirikare ubwo kuzahingamo mu by'ukuri ni Chris Adventure ntabwo ari abahereza ba misa ni sosiyete z'abicanyi wenda baranategura kuzahahungira nta wamenya kuko hari abantu bafite na plan yo kuzahunga umunsi byabakomeranye abanyarwanda nabyo bajye babyibaza bavuge batese burya barajya kugura ubutaka muri Congo kubera ko bafite plan izindi bitegura ko bashaka no kuzahunga ko bashaka kutumara cyangwa ko bashaka kugira ngo twe tujyeyo igice cy'u Rwanda twari dutuyemo bakizaremo abavantara ibyo ni za possibilite zose ni za alternative zihari no kujya gusaba ngo abanyarwanda ari abo mu gihugu ari n'abari hanze ntibakajye baguma ku byo basomye mu binyamateka gusa bajya banatekereza batese koko hari ahantu hihishe iki noneho dushakishe tumenye ikiri inyuma y'izo plan zose tugitangaze abanyarwanda babimenye amahanga bimenye nkuko François turi ku nkiko yabivuze ya nkende ikomeze izamuke natwe dukomeze tuyibone kandi dutangaze uko twabonye isa nibyo twabonye yambaye cyangwa itambaye murakoze cyane nibyo rwose nibyo rwose n'abanyamahanga bari kuyibona niko nabivuze ahubwo kurayo masezerano ku masezerano nibari umunani basinyanye na Congo hari amasezerano ane yateye ibibazo abakongore kuburyo urugaga rw'amashyaka yo muri Congo rwitwa Alliance pour la République et la Démocratie ARD ku itariki ya 25 z'ukwezi gushize kwezi kwa kane basohoye ibaruwa bandikiye president aba president ba donc abasenateri n'abadepite babo muri byo rero mumaze kuvuga mu ngingo bashyizemo nabo bavuga yuko byanga bikunda hariya u Rwanda rushobora kuzazanamo abasirikari bavuga yuko hari ibintu byo kwiba ubukungu bwa leta ya Congo uko baravuga bati la chose publique les ressources naturelles ni c'est une propriété publique mbese bavugamo amabi yose banaza kuvuga amahubwo yuko ashobora kuba ari uburyo u Rwanda rugiye gukoresha rukazana amakompanyi yiba ubukungu bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo bakabicisha muri Congo Brazzaville mbese ni nayo naryo nitangazo ririmo ibintu byinshi rwose iyo baruwa bandikiye ni baruwa ifunguye bandikiye le president president wa le senateur na député donc yitwa ngo lettre ouverte au président du Sénat et de l'Assemblée nationale du Congo Brazzaville murumva rero yuko abantu rwose bibesha ngo nibo bazi ubwenge bwo bonyine iyo batekereje ibintu n'abandi baba babibonye hakiri kare ubwo rero murumva yuko muri Congo nako hari ako kaduruvayo byanga byakunda iriya Crystal Venture igiye kukagezayo ubwo byatangiye ni kuri ya biza murakoze bwana turi ku nkiko reka noneho tujye ku ngingo ya kabiri ariyo aho tugiye kuba tureba kuri iriya jambo rya Paul Kagame yagejeje ku badiplomate ubwo bari muri dine yakira icyo twakwita umusangiro n'abadiplomate baba mu Rwanda aho yagarutse ku bintu bimwe na bimwe ariko akaza kugaruka ku kibazo cya Paul Rusesabagina avuga ati hari umuperezida yavuze ati hari umuntu w'umutegetsi nubaha
dukomeje gukekakeka twaketse Biden ariko andi makuru akavuga ko Biden yabaratumirira amafoza wa South Africa ngo baramuhamagaye amubwira ko bamusaba ko agomba gufungura process bagina abisobanura mu buryo ubona ko harimo kwiyemera kwinshi ariko mu byukuri byerekana ko nawe afite umurimo kumutwika munsi y'ibirenge kuko uburyo yabivugamo n'uko ibyo dusanzwe tuzi speech za Kagame akenshi na kenshi avuga ibintu bimubangamiye bitamubangamiye turabizi bakunze kwicecekera iki ni ikibazo gikomeye cyane twavuze tuti ni ukubera iki yahisemo uriya mwanya muri kiriya gihe imbere hari abadiplomate bose abambasaderi bose bahagarariye ibihugu byabo mu Rwanda mu buryo bwa diplomasi nifuje kuza kubaza Bwana Ambasaderi Jean Marie Vianney iriya langage yakoresheje imbere y'abariya abantu ajya kumena amabanga yabo bavuganye bamutumyeho bagize gute biriya bintu bishatse kuvuga iki ni iki cyinshi inyuma uriya mugabo arimo arutswa n'iki ko bigaragara ko ibyo aribyo byose hari ikintu yashaka kugira ngo asohore mu mutima wiwe urakoze François ntabwo nari muri iriya nama ariko nakurikiye ibyo Paul Kagame yavuze hari n'ibindi yari yavuze mu minsi ishize bigaragaza ko urubanza rwa Rusesabagina ishimutwa rye n'ihohoterwa bari kumukorera muri iki gihe kuko Paul ubuzima bwe bwarahungabanye yararwaye cyane ndetse mu minsi ishize hari abavuga ko ashobora kuba yari hafi kugira na AVC kubera ko bamwima imiti imiti abaganga bamwandikiye barayimwimye ntabashe no kurya bamufashe nabi bamufashe n'ubugome bukomeye cyane uretse n'ibyo kandi n'urubanza ubwarwo rwagenze nabi ku buryo bugaragara ko bamwimye uburenganzira bwe nta butabera bwabayeho muri kiriya gihugu n'ubwo budasanzwe ariko ku bya Paul Rusesabagina bamugirijeho nkana nicyo gituma abonye ko Perezida Kagame iteka ashaka kumutandukanya n'abandi avuga ngo ese ngo uriya ngo ababariwe ngo abo bari hamwe bo baba babonye iki ariya nama yarakomeye noneho agatangira ari gusa n'utera ubwoba ariko mu by'ukuri ntabwo atera ubwoba ntabwo azatera Biden ubwoba ashobora gutera ubwoba Perezida Macron kubera impamvu zabo ariko ntabwo nkeka ko Perezida Macron yaba yaravugiye Rusesabagina kuko Ubufaransa buri muri position ya inferiorite niko nabivuga Perezida wa South Africa ashobora kuba koko yaramuhamagaye cyane cyane nk'uko hari na pression ya ba Malema Malema buryo ntabwo ari agapolitisiye gato afite abantu bamushyigikiye cyane muri kiriya gihugu bashyigikiwe n'abantu urubyiruko kandi afite na influence mu bihugu byo muri SADC ariko rero hari abandi banyafurika bashobora kuba baramugejejeho ubutumwa nkeka ko hari abandi baperezida bo muri Afurika ibyo aribyo byose byaragaragaye nk'uko babivuze Mbandimwe François Mutuyemungu biragaragara ko Paul Kagame afite pressure ya pressure ajya avuga ngo ntawadushyiraho pressure ubwo abivuga ni ukwihari kubihari rero ubwabyo bigaragaza ko mu minsi itaha wenda azagira ingorane kubera ko Paul Rusesabagina yarafunzwe yacira urubanza bamukondannye imyaka myinshi cyane itagize aho ihurira n'ibyo aregwa nyuma yaho babanje kumushimuta hagize icyo abera muri prison hariya mu Rwanda duhore tubivuga tubisubiramo Paul Kagame ubwite ntakitwaze ngo ni ubucamanza ntakitwaze ngo n'abayobozi ba prison niwe ku giti cye uzaba yishe Paul Rusesabagina nagira icyo abera muri gereza zo mu Rwanda ntacyo nabivugaho uretse gusa kumugira inama ko yarekura Paul Rusesabagina agasanga umuryango we akajya kwivuza ndetse n'abandi bafunganywe kandi nabo batagize urubanza rusobanutse hari abemeye ibyaha birabareba ariko nabo bashobora kuba barabyemeye badashaka kubyemera hari umuhate wa leta babwira uti
nka Sankara we yarabivuze yavuze ko bamushyizeho pressure bakamubwira ko niyemera icyaha bazamugabanyiriza igihano cyangwa ndetse bakamufungura cyane cyane ko ari umucika cumi ibyo yarabyivugiye ati none mwibagiye ko ndi umucika cumi mwibagiye ko natanze ubuhamya nemera icyaha ko nasabye imbabazi murarenze munshiriye urubanza ruremereye rutyo urumva ko harimo n'ububandi bw'abariye ubundi iyo umuntu yemerewe ko natanga ubuhamya cyangwa akavuga akirega akemera icyaha nyine bamugabanyiriza igihano koko we rero ntabwo ariko byagenze mu by'ukuri nta igihano bahaye uriya musore Sankara kirenze urugero tugarutse rero kuri Paul Rusesabagina Perezida Kagame ati mwebwe mwabazungu mwe ugashaka kuvuga Abanyamerika ati nimwe mwamugize igihangange ati nimwe mwamugize igihangange ati ngewe nta buhangange nshaka sinkeneye kuba igihangange rwose uriya nimwe mwamugize igihangange ni ukuvuga ko ibyo yakoze byose ari mwe mwabiteye kubera ko yitwaje bwa buhangange arashaka kuvuga iki arashaka kuvuga iriya filimi ya Hotel Rwanda urumva rero ni ibintu bikomeye cyane kubona perezida ajya kuvugisha gukoresha amagambo nk'ayo imbere y'abambasaderi akazanamo complex bigaragaza nyine ko afite complex hari ibintu byinshi yavuze bidakwiye kuvugwa n'umuperezida w'igihugu cy'u Rwanda cyangwa w'ikindi gihugu icyo ari cyo cyose hari ahantu mu by'ukuri nanone yabaye nka yagende yarazamutse cyane ku kibazo cya Rusesabagina yerekana aho ahagaze ko afite mu mutwe ko niwe gihangange mu Rwanda wenyine ntawundi wagombye kuba igihangange ntawundi wagombye kumenyekana ku isi kuko niyo nshyuro yabwiye bariya abagabo n'abagore b'abadiplomate ati nimwebwe mwamugize igihangange mutuma amenyekana mu muha agaciro kandi ntabwo ari byo bariya abazungu ntabwo aribo bagiye gukiza abatutsi muri Hotel de Mille Collines muri 1994 Paul abikora ntabwo bari bahari n'ababirigi bayoboraga hotel bari baragiye nta muzungu wigeze afasha Paul kwita kuri bariya abantu bari barahungiye muri Mille Collines bamuhaye uruhushya gusa ko ibiribwa n'ibindi byose byari mu mafrigo no muri stock ko yabikoresha kugira ngo atunge impunzi zari zahahungiye ibyo byo yagombye gusaba uruhushya ababirigi baramwemerera ariko bari bigendeye nta munyamerika wari uhari ngo arafasha Paul wenda minuari ba protege hotel ariko Paul yabikoze n'abantu bake bari hamwe nawe abari muri Hotel de Mille Collines batanze ubuhamya bariya bakamirinde uretse bari bacira mu nkongoro bamaze kunyweramo amata bariya bamakuza na wa mugore Paul yakijije yagera no mu Bubiligi akamufasha akamugarura ubuyanja none ni ugenda avuga ngo Paul ntacyo yabamariye n'abandi yagiye avana mu myobo aho bari bihishe Paul akohereza abasirikari mu Rwanda babafari bakajya kubazana muri hoteli abo ngabo nabo bati Paul ntacyo yatumariye ahubwo yakoranaga n'abasirikari b'u Rwanda kandi ari bo basabye abo basirikari kujya kubakiza ibyo ngibyo ntabwo dukunze kubivuga cyane ariko abari mu hoteli barabitubwira njyewe ibyo ari byo byose najya mvugana na bamwe mu bari mu hoteli najyaga mpamagarayo na Paul n'abandi tukavugana yakoze akazi gakomeye cyane nicyo kibabaza Kagame Kagame agomba kuba yarifuza ko abantu bari muri Hotel de Mille Collines bapfa nk'uko abandi bapfuye noneho abonye Rusesabagina abihembewe ati biriya bihembo ninjye wagombye kubibona kuko ninjye wahagaritse jenoside yayihagaritse kuko ahe gasozi Kagame ni hehe yahagaritse jenoside ntaho yigeze ahagarika jenoside uretse ko bamaze gutsinda abasirikari b'u Rwanda batari basigaranye intwaro yaraje asanga aho abahigwaga muri kiriya gihe
abatutsi cyangwa abahutu nabo bahigwaga yaragasanga aho bari bihishe ariko si wari wabakijije inkotanyi ntabwo arizo zabakijije zacaga iruhande hari abasirikare b'inkotanyi babivuze ko hari ubwo bagerageje gushaka kujya gutabara babona interahamwe ziri kwica abantu hakurya barabwira bati ubujyayo arakubitwa gafuni mu gihe Polo Rusesabagina nawe yari arimo akiza abantu barenga 1,000,000 ngahe nicyazira nta kindi ni ishyari rya Kagame kubona Polo yaricaranye n'abantu b'ibihangange ku isi cyane cyane muri Amerika yabonye ya foto ya Bush ngo yambika Polo umudari ngo yishikure imisatsi ya foto ngo iramurya rwose pe abantu batabizi babimenye kuko hari aho yagiye muri Amerika bakamubwira bati hero national wanyu agasa ubwo rero twongere dushinganishe Polo Rusesabagina Kagame amuha amahoro bahita bamufungura ntibatinze rwose kuko nagira icyo abera muri cya gihugu Polo Kagame niwe uzabazwa ubuzima bwa Rusesabagina mumenye gusa ko ibyavuze byose kwaruku n'amatakira ngo yi n'ugushaka kwereka abari aba ambasaderi ko ntabwo bafite ariko mu by'ukuri barakuze bihagije buriya hari information nyinshi bafite abanyarwanda bo batazi hari ubwo Kagame ashobora kuba yaje mu gitondo babwira ati nyamuneka nimumpe mumfashe ibi n'ibi n'ibi ariko yagera imbere ya ambasaderi ati reka reka nta tubakeneyeho dufite byose abanyarwanda bajya bamenya ko perezida wacu arababeshya kandi arabahemukira ntabwo bari aba ambasaderi bayobewe ko mu gihe Polo yari yarashimuswe abasore n'inkumi b'abanyamakuru amoko yose kandi ntatoranye bagasasira bayidamange bacyuma bateonesti n'abandi benshi bafunzwe muri iyi myaka cyane cyane umwaka ushize kugeza ubu ntabwo bari abadiplomate bayobewe ko bafunzwe uretse ko nabo burya mu badiplomate hari abadatinyuka kuvugisha ukuri ariko bagakora za raporo zanditse nyamara baba bari i Kigali ntibagira icyo bavuga nuko nk'uko abadiplomate bamwe bakora hakaba n'abandi badiplomate noneho rimwe na rimwe batinyuka bakavugisha ukuri ariko akenshi diplomasi ya kizungu ni kuri ikora bakora bucece bagatanga raporo bakaba banavuga bati uyu muntu nyabureka mwafashije abanyarwanda kumwikiza Kagame rero agakomeza kwitera hejuru ariko mu by'ukuri ntabwo abanyarwanda bamwishimiye arimo arayogoza igihugu cyacu arica urubyiruko arafunga urubyiruko arica abana bacitse ku icumu ya jenoside y'abatutsi arica abana b'abahutu bacitse kuri jenoside yabakoreye ibi bintu bigomba guhagarara kiriya binyoma abwira abadiplomate kandi natwe tukanyizamo tukabwira abari abadiplomate ukuri tubabwira tuti biriya yababwiye yarabeshye turaho ibintu bihagaze dore uko ibintu bimeze hariya yarababeshye niko kazi kacu twebwe kuko mu Rwanda hari abantu b'intwari mu banyamakuru mu banyamashyaka muri sosiyete sivile hari intwari nyinshi zisigaye zitinyuka kuvuga ariko hari ibyo badashobora kuvuga kuko bahita babizira twebwe rero kubera ko turi mu bihugu bifite ubwigenge nubwo tuzi ko natwe yohereje abicanyi bahora bazunguruka aho dutuye n'ahandi ariko ntabwo bizatubuza kuvugisha ukuri kugira ngo isi yose imenye Perezida Kagame n'agatsiko ke n'ingoma ye n'abariya cyane cyane bagiye baza aho bavantara kuko barahara abavantara umuntu wese wavuye Uganda cyangwa wavuye Burundi cyangwa Congo cyangwa Tanzania ntabwo ari umuvantara ku mutima ariko bariya bafite esprit y'ubuvantara bwo kugira ngo igihugu cyacu bakivide abanyarwanda bari basanzwe noneho bazanimo bariya abanyamahanga badashobora kuruvandika ibyo aribyo byose bazahora bakuma amashyi bati hora dukijije kandi koko bamwe azabakiza ibyo nibyo nagira ngo nongereho Bavandimwe François bagenzi banjye bakoze ariko nagira ngo iki kintu cyumvikane warukomoje ku kintu cy'abavantara nagira ngo hatsindagire hasobanuke cyane hari ukuntu
burya abanyarwanda urabizi turihuta mu guhita kumvirana tukaba twasobanura ibintu uko bitari nagira ngo iki kintu rwose ugisobanure kuko nibyo koko ubuyobozi bwa Kagame Kagame n'ubuyobozi bwe na kiriki yiwe bitwara nk'abavantara nagira ngo iki rwose ugitsindagire bacyumve neza kuko buriya urabizi abanyarwanda rimwe na rimwe hari ukuntu bahita basamira ikintu hejuru oya ntabwo ndumva abanyarwanda abanyarwanda burya bazi ubwenge kandi baratuzi ntabwo najya kuvuga ngo hari abanyarwanda b'abavantara de façon absolue ariko hari groupe y'abantu badakunda abanyarwanda badakunda u Rwanda bakunda gusa ibyiza by'u Rwanda n'ubukungu bw'u Rwanda Kagame nabe nabo bakorana imyitwarire yabo nibyo mbashaka kuvuga imyitwarire yabo irusha ububi yabagashaka buhaki ndashaka kuvuga ufashe igihe ababirigi cyangwa badage bari mu Rwanda baradukoronije ntabwo bigeze badukorera ibintu bibi n'ibyo FPL yadukoreye kandi ikomeje kudukorera baradukoronizaga agakora ibyo bakora igihugu bakakigira icyabo ariko ntabwo bicaga abantu ngo babafungirane muri za prison bababoshye mwumvise ubuhamya bw'umuntu witwa Matuje uherutse gutanga ibiganiro hariya kuri za chaîne za YouTube mu Rwanda avuga ukuntu yamaze umwaka urenga aziritse amaguru n'amaboko amanitse acuramye nta cyaha yakoze umuntu wari directeur w'ishuri gusa bamubeshyera bavuga ko yabakorana n'ishyaka irineri rikorera mu mahanga ko yabakorana n'abateye igihugu ariko baramufunguye baragenda barongera bajugunyiwe kandi ntacyo bigeze bamurega ngo aburare umwaka urenga amanitse acurame si we wenyine ni uko ari we watinyutse kubivuga biriya byabaye kuri benshi umuntu akagenda bakamufata akamara imyaka ine ataza aho ari akazongera kubona akirotruva aho bamuvanye ataza aho amaze imyaka ine ahohoterwa aziritse amanitse byabaye henshi cyane bakibasira uduce tumwe by'umwihariko tw'u Rwanda ni nabyo twarabibonye bakibasira abantu bo ku mipaka mu by'ukuri ya Congo cyane cyane Cyangugu bakibasira abantu bo mu Ruhengeri hariya ku mupaka bakibasira ku Gisenyi ku Kibuye naho byarahageze ariko si cyane kubera hari sinzi impamvu ibyo aribyo byose bariya iriya ngoma n'abategetsi bayo muri iki gihe bitwara nk'abavantara rwose ntihagire utwumva nabi ntabwo tuvuze ko abinjiye mu Rwanda muri 1994 bose ari abavantara oya nabo kandi bahohoterwa nabo bakicwa nagira ngo rwose ntabaciye mu ijambo none nagira ngo tubashimangire cyane hari abandi bantu usanga bashaka kudeforoma mesaje y'umuntu kugira mu bundi buryo babizi kandi babishaka aba ari byiza cyane kugira ngo abantu bumve mesaje isobanutse iri clear kugira ngo hatagira rimwe na rimwe umuntu usobanura cyangwa utwara ibintu cyangwa kuvugira ibintu kutabivuze oya nibyo kandi ngo twabonereho no kubwira abanyarwanda bari basanzwe mu gihugu ko mu by'ukuri icyababujije kwiyunga mu buryo bwiza busobanutse ni ukuvuga icyabujije abanyarwanda bishwe ku mpande zose kwishyira hamwe ngo baganire bavugisha ukuri biyunge bongere bubaka igihugu cyabo ni bariya bakabutindi bakoze ishyano cyane cyane FPL iri ku butegetsi ntabwo yakwifuza ko nkoresheje amagambo yumvikana neza ntabwo FPL yifuza ko nta nubwo yabyemera abahutu n'abatutsi n'abatwa bari basanzwe mu Rwanda bakwiyegeranya
ngo bagire ibyo bakorera hamwe kuko ingoma yabo ingoma ya Kagame yaba ifite ikibazo gikomeye cyane kuko abari mu Rwanda mbere ya 1994 abo FPL yaje isanga yewe ushyizemo nabo yabeshye ikabajyana mu gisirikare cyayo ndetse ikabakoresha mu bwicanyi yakoze nabo bafite akababaro gakomeye cyane kuko baravuga bati twishe bene wacu none duraho itugeze ingoma ya rero ya FPL ntabwo ishobora kutwemerera kwishyira hamwe nicyo gituma iteka bakora ibishoboka byose kugira ngo baduce mu bice aho ngaho nanone rya jambo ry'abavantara tugomba kurikoresha ariko nanone tudaciye ibice mu banyarwanda kuko no mu baturutse hanze harimo benshi bifuza ko twabana neza ariko agatsiko kabo ko ntabwo gashaka ko abanyarwanda biyunga ngo babane mu mahoro kuko inyungu zabo zinyuranye n'ubwo bwiyunge murakoze bwana ambassadeur Jean-Marie kuri icyo kibazo cy'abavantara hari n'ingero zifatika zibyerekana zindi nta gihugu na kimwe nta hantu na hamwe ku isi uzasanga ubutegetsi bwimura abene gihugu bubajugunya hanze ibizongero nazo turazizi bari abimura bavana muri Kigali muri zabanyahe n'ahandi hose hanyuma ugasanga abantu bari kurara mu mashyamba abantu bari kurara mu myobo mu misozi urwo ni urugero rufatika rwerekana yuko ntibakorera abanyagihugu yewe murabizi yuko ibihugu byose bigira imishinga ituma mbese bafata ibyemezo byo kwimura abaturage ariko abaturage ntabwo babajugunya hanze babaha byibuze nka compensation bakavuga bati ufite ushaka kujya gutura handi tumuhaye amafaranga tumuhaye ububasha bwo kuba yakongera akabona aho aba igihugu kikamufasha mu Rwanda siko bimeze ikindi muribuka abakoloni muri Kongo kugira ngo abantu bagire ubwoba muzi yuko bicaga abakongore bagafata abatware bagafata abagabo bakabaca amaboko mbese bakabakora ibyamfura mbi kugira ngo babatere ubwoba abandi ntibazagire ikintu bakora none se iyo murebye amabi kare agatsiko gakorera abanyarwanda nimusanga ari bimwe ni nk'urwo rugero ambasaderi yaramaze gutanga kuko bafata umuntu bakamukanaga yewe ni byinshi cyane nta wabivuga umuntu yabigenera ikiganiro cyabyo ahubwo nagira ngo mbese ubwo ngifite ijambo ngaruke kuri ya jambo twavuze kuri ya ngingo yerekeranye na Rusesa bagina nubwo byavuzweho nibyo rwose burya abantu aba specialist iyo bareba baba bazi yuko uyu muntu avuga hari amagambo avuga hari n'icyo umubiri we uburi kwerekana by'uri kuvuga dufashe rero gesticulation ya Kagame avuga kuri Rusesa bagina mu byukuri yemezaga birya mutuye mu ngo yavuze ati rwose urabona ko afite ibibazo kandi no mu magambo ye noneho nawe akabivuga nkanjye muri ako gace avugaho kuri Rusesa bagina nafashemo amagambo atatu y'ingenzi anabyerekana aho avuga ngo imvugo nonko narrative mu cyongereza kubera ko nakira nacyo ni ikibazo ubundi perezida yagiye kwisobanura imbere y'abadiplomate bo hanze biriya ubundi sinzi ntabwo ndi umudiplomate nyine
biriya niba ari imbere y'abanyamahanga agomba kubivuga niba ari imbere y'abanyarwanda agomba kubiguretse ko n'imbere y'abanyarwanda yivugira mu akenshi afata ibintu by'ingenzi akivugira mu byongereza gusa wagira ngo ababwira abanyamahanga ijambo rya kabiri ni gukanga intimidation irya gatatu ngo ni igitutu pression byose rero iyo usesenguye neza usanga ibyo avuga ngo hari mvuge ngo mbese ngo abantu ngo barashaka kuvuga amateka y'u Rwanda ngo bakabifata mu mvugo ebyiri kandi yageraho nawe akabivuga ngo ariko ngo mu byukuri ngo amateka yacu ngo afite imvugo ebyiri nuko uvuga ko ari imvugo imwe ya leta ibeshya hakaba hari n'imvugo ya kabiri nyakuri itavugwa aho ibyo ngibyo arabivugaho arabikubye gukanga rero ubwo yavuga ngo twebwe ngo Rwanda ngo ya ngo nta wadukanga ngo ibyo gukanga ngo ntibi ngo ntabwo biduko ngo ntabwo bidukorwaho ibyo juste ni ibintu byerekana yuko ahubwo yakangaranye ari nayo mpamvu yabaye yafashe izo ngamba nkuko nawe atangira mu ijambo rya vuga ngo twari tumaze imyaka ibiri ngo tudahura murumva aho umukuru w'igihugu wamenyereye guhura n'abadiplomata mara imyaka ibiri yose ni gihe kirekire ni ukuvuga nyine yuko baramukanze arakangarana buriya ni nk'uburyo bwo kujya gusaba imbabazi ati nyaboneka none arangiza aravuga ngo igitutu ngo nta gitutu kibariho ariko nyine iyo pressure hari ahantu rero wavuga ngo nibyo tubamo ngo Rwanda ngo igihugu cyacu nibyo tubamo mbese niko kuri babamo niyo pression yo hanze ni ukuvuga ko mutuye mu ngo rwose wabibonye neza niba yagiye kuvuga amagambo ameze kuriya n'uburyo yabisobanuye biragaragara yuko mu byukuri koko ariho igitutu nibyo yitango ni kumukanga yarakangaranye ubutegetsi bwarakangaranye ni nayo mpamvu ibyo avuga byose avuga mbese yivuguruza kubera ko hari ahantu ubutegetsi bwa mbere bwavuze yuko ngo bafite ubucamanza ngo aribwo buzaca izo manza nyine ko aribwo budesida ariko mu byukuri nahari aravuga ati hari abandi bashoboraga kuzavuga iri jambo atari ko nahisemo kubyivugira bikava mu kanwa kanjye byongeye kwerekana ko niwe mucamanza asimbura ubucamanza mu Rwanda in ya pas de justice ibyo bakora byose abari kinamico yabyivugiye nyine arabyerekanira yuko iyo haba hari ubucamanza ibyo byose ntiyari kubivuga yari kuvuga akongera agatsindagira akavuga ati dufite ubucamanza icyo ubucamanza buzategeka nicyo kizagenderwaho ariko rero ibyo ntabwo bihindura ntabwo bivanaho yuko bashimuse Rusesa bagina kandi nabyo yarabyivugiye avuga ati umuntu yarabyivugiye twarabibonye rwose ibyo ntibivanaho yuko uburenganzira bwe afite babumwimye bikaba byaranagaragaye kuko nayo yaravuze ati iri kinamico ntabwo ngewe nzaburana kubera ko azi ko ari ikinamico nyine hariya nta rubanza rwahabaye ubwo rero bafite abantu bamugira inama niba buriya butegetsi bwo mu Rwanda rwose burimo abantu bazi ubwenge niba murekure ajye kwivuza niyo nama njye nababwira niba murekure ajye kwivuza mu butegetsi mu mategeko yo ku isi yose iyo ni ingingo ituma barekura umuntu akagenda akajya kwivuza kubera ko bo nta n'ubushobozi nubwo bibeshya nta bushobozi buhagije bafite bwo kumuvura ngo yisubize nibamureke ajye muri Amerika cyangwa ajye mu Bubiligi bamuvure
ibyo ntabwo ibisigaye bazabikore ariko barabishoboye naho nibagira ingorane agapfira hariya barabizi yuko ayo na maraso yan azaba yiyongeye ku yandi maraso ababarwaho ntabwo bizaboroherwa iyo pression bazaba yireba namara kubapfiraho ariko rero nk'ubu ngubo ari abantu bazi ubwenge bashobora kumurekura pour question de maladie akajya kwivuza akajya mu muryango we bakamurwanaho akivuza kwa naho ibyo kuvuga ngo bamugize ngo intware ngorohero birumvikana ko nyine nishyari bamugiriye nta wabimugize donc situation yari mu Rwanda kirya gihe we yabonye uko akora ibyo yakoze nibyo byatumye abintware abarohero ibingi bindumva ngewe nta nubwo nabitindaho cyane ni ibintu byumvikana rwose murakoze murakoze bwana turi ku nkiko bwana Edmond namwe mwagira icyo rwose mutubwira kuri iriya jambo rya Paul Kagame ubwo yari imbere yabari aba diplomate n'abahagarariye imiryango mpuzamahanga twabonye ko ari ibintu bidasanzwe uburyo ufata ibintu byaganduriye mu gikari ukabizana ku karubanda hariya ari abantu babandi bafite imiyoboro ya YouTube kigano wanditse ngo Kagame byose ngabishyize hanze ntabanga kigira biriya bintu mwabibonye mute rien de tonal ku bantu basanzwe bamuzi ndumva tutahita ngiye personnellement nta kintu gishya nabonye Kagame niko ameze iyo afite ubwoba uhita ubibona si ngombwa ko umuntu aba yarize psikoloji biragaragara ko afite ubwoba kwa hari nk'uko bivuze hari ikintu kiri kumutwika munsi y'ibirenge sino nk'uko mwagiye mwivuga notama honorable ambassadeur Kagame se arabare abazungu arabakangisha ikintu bamuzi se baramuzi do hasete ariko hari abagira ngo yini yereka abanyarwanda ko akomeye ko yakanze abazungu me biya ni ukwikira igitagaseka kwa mbonye nta kintu kinini nabivugaho nge n'ukomeza tukamwotsa igitutu ahubwo saba nta kintu nge nakongera niko asanzwe ameze kwa murakoze nagira ngo ndabona igihe rwose twari twihaye gisa nkaho kiturangiranye nagira ngo noneho dufate ijambo ryo gusoza umunota umwe ibiri kuri buri muntu nkaba nasaba rwose ambasaderi Jean Marie Vianney kuba yadusozereza iki kiganiro muri rusange urakoze cyane bandimwe mutuye mungu hari indi ngingo twari twatekereje kwiga uyu mugoroba ariko nk'uko bivuze igihe kitubanye gike n'ejo ni umunsi kandi tuzagerageza kujya duhozaho dusobanurira abanyarwanda tubabwira mbese aho abubatsi b'iteme rihuza abanyarwanda bahagaze harabibi umuryango wacu kugira ngo badakeka ko natwe twabateye umugongo ntabwo twabateye umugongo kandi ibyo tubabwira bajye bamenya ko ari ibyo twemera ntabwo tubabeshya twe tuvugira abanyarwanda bose ntabwo turi babandi bahishira ngo bino ntimukabivuge muzavuge gusa ibishimisha Kigali cyangwa bishimisha bamwe twe tuvugira abanyarwanda bose ntacyo tuzahisha gifitiye abanyarwanda akamaro kandi ntabwo turi umuryango ujya mu by'amarangamutima yo kugira ngo tube twatoneka abanyarwanda bamwe rwose ibyo twarabirenze nicyo gituma muri uku kwezi kwashize twifatanyije n'abanyarwanda bose mukibuka inzirakarengane zose zazi ziriya ntambara n'ubwicanyi bwayikurikiye umoko yose y'abanyarwanda ndetse nibutse ko twanarengejeho tukavuga tuti mu kwezi kwa kane leta n'amahanga byemeje ko tuzajya twibuka inzirakarengane zazize jenoside yakorewe abatutsi twebwe muri RBB abubatsi b'iteme rihuza abanyarwanda nyine nk'uko bisobanutse Rwanda Bridge Builders turavuga tuti kugira ngo n'abandi banyarwanda nabo bajye babona akanya ko kwibuka batarezwe gupfobya jenoside yakorewe abatutsi kuko kwibuka abandi mu kwezi kwa kane atari abatutsi upfobeje iyo jenoside
twe dufata icyemezo nk'abanyarwanda bafite ubuzima gatozi umuryango wacu ufite ubuzima gatozi twemeza ko mu kwezi kwa 10 mu kwakira tuzajya twibuka kandi tukubahiriza inzira karengane zakoreye genocide zo mu bwoko bw'abahutu icyo ni icyemezo twafashe kandi tuzacyubahiriza no kuvuga ko twebwe ntabwo tuvangura mu kwa kane n'igihe cyose umuvandimwe wariwe wese avuze ati muzaze kumfata mu mugongo nzibuka umubyeyi wanjye umuvandimwe se inshuti se tuzajya tumufasha twiba twitabire iyo mihango ariko by'umwihariko mu kwa kane icyo cyemezo cyafashwe na Loni ku buryo butumvikana twe twifuza ko abanyarwanda bose bibukirwa hamwe ariko barabitubujije twe rero twemeza ko mu kwa 10 ukwezi kukwakira ariho tuzajya dukora imihango yo kunamira abiciwe ababo mu bwoko bw'abahutu ibyo bintu abanyarwanda bamenye ko nta pfunwe bigomba gutera uwo ari we wese umunyarwanda wese imiryango yacu yose ifite uburenganzira bwo gufata ibyemezo nk'ibyo ngibyo kuko u Rwanda rw'ejo rurabisaba ntabwo twakwemera ko leta ikomeza kuducamo ibice bamwe ibashyira imbere abandi basubiza inyuma ariko kandi nyamara wajya kureba ugasanga nabo n'abacitse ku icumu ibeshya ngo iribuka cyangwa irafasha itangiye kubica umwe ibyo nabyo tugomba kujya tubyibuka ikiganiro cy'uyu munsi rero nk'uko turi ku nkiko François yabivuze atangiza iki kiganiro twavuga ko ari nko gufungura imiryango y'ibiganiro bizakurikiraho mwabonye ko twaje tutari benshi cyane uyu munsi twari bane gusa nako twari batanu kuko Claude Marie twari kumwe mu kanya aragiye kwera imirimo yindi afite akandi kazi uyu mugoroba tukaba rero dushimiye abakurikiye iki kiganiro n'abazagikurikira mu minsi iri imbere tubizeza rwose ko tuzakora ibishoboka byose kugira ngo ijwi ry'umunyarwanda wambuwe ijwi wambuwe agaciro wateshejwe agaciro wahohotewe akicirwa be abenye ku ijwi rye RBB ari twe nyine bubatsi bitemere huza abanyarwanda tuzarivuga tuzajya tumuvugira icyo adashobora kuvuga cyane cyane uri mu Rwanda uvuga bagahita bamwica cyangwa bakamufunga tuzamubera ijwi tuzamubera amaboko tuzamubera kumwuzuza mu bitekerezo bye ariko kandi nanone abo mu Rwanda tutari kumwe n'abari hanze ndetse bataritabira imiryango yacu bamenye ko duhari batugane bishobotse abo mu Rwanda bajye batugezaho amakuru batugezaho ibitekerezo aho twibeshye bakadukosora bati nyamara hariya mwaribeshye siko bimeze bakamenya gusa ko mu myaka itaha tufite urubyiruko bamwe muri twe wenda ntituzaba turi hamwe n'abandi bose ariko kiriya gihugu kizasubiranwa na ba nyiracyo ibyo ngibyo tugomba kubigira inshingano impunzi zikamenya ko zizageraho zitaha kandi ko zizagira uruhare rukomeye mu miyoborere no mu buzima bw'igihugu cyacu n'ubw'abanyarwanda muri rusange narekeraho mu kiganiro cy'uyu munsi rwose mbashimira uruhare mwagize bashimira amagambo meza mwagejeje ku banyarwanda ariko nanone ntabwo kuba ndangije si ukuvuga ko mwebwe mutagira namwe icyo muvuga tugasoza ikiganiro cy'uyu munsi murakoze bwana ambassadeur Jean Marie Vianney bwana Edmo namwe afata ijambo ryo gusoza muri make mwakoze cyane muri aka kanya tumaranye tuvugana kuri actualite ni byiza cyane nk'uko honorable ambassadeur abivuze ni yari intangiriro ubwo nusasha ukuntu tuzajya tuganira regiriyeroma kuri za sujet brillant kandi atari izo kigali yaduhaye momenti gusa aho twumvikanye François abisobanuye natwe tugomba kwishakira sije zacu zijyanye n'amastati yo muri RBB tweza kuyakurikiza
ni byiza ko kandi Arabie yabaye homologue nuwazaje kugukangana ibintu mukora ni regari cyangwa na amatracte none ntago ariko bikimeze ahubwo na ni ma association cyangwa uzukora amashaka na association biri hanze bitari homologue bakora mu gutya gusa baba bashoye kigashaka kuzabateza ibibazo ta bo twebwiye muri nago tukikubitwa ni byiza ndumva tudukomereza hano vraiment tukainforma abantu surtout les décideurs oui bon je vais informer azungu bahuriye muri cafe nabyo ni byiza ariko niducike mu gihe ukomeza ku informa abantu bo hejuru n'ama parti ya politique turimo hano rwose turamenforma uko dushoboye ugasigaye za décision bafata ntago bazitubwira ariko Cécile ko kamemu baganira nawe abadepute bo hejuru n'aba senateri baraganira abazungu ntago arabashaye batakamemu Kigali shaka kwibwira ko bayikunda ko twebwe ibyo tuvuze batabyumva me kuki batwakiye mu bihugu byabo mbese cyose tubwira ngo tujye mu Rwanda je pense que ntabwo tugomba gupfusha ubusama yirwe dufite abatarize amahirwe uko bari hano mu bihugu du demokarasi mu bihugu byoreza le trois drome n'uburyo nabo bafite certain que au parc me ntabwo turi muri paradiso ariko kambe mu baragerageza ariko tugomba gukomeza tukabahanuza tukabaha nanyivuga mu kirimi cya hano tukabaha amatsiye byo kugira ngo bazajye kwibuka hejuru ngaho kuko tutabivuze bo bagumana imwe Kigali babwira gusa kwifite ba ambasaderi bafite intore zira gusha droite iyo twebwe rwo nacyo tuvuze twitwa ngo turi muri opoze cyangwa turi impunzi eh babantu baradamaye baradamagaye baradamaraye ahubwo so wasubiza mu Rwanda ahubwo ko nta kintu bajya babaza bazadusubiza yo da ese bikomeje kugenda gutya ntacyo tuvuga bazadusubiza hejuru bo sawa nibyo nagira ngo mvugeho murakoze murakoze bwana Edimo turi ku nkiko nadusubiza ijambo nawe ugasoza nk'uko ari babitangije ubu nyine ukaza no gufata ijambo ryo gusoza murakoze mbaye mashimiye yari François Mutuyemungu murakoze cyane rwose Mutuyemungu Francisco murakoze bwana ambasaderi Ndagijimana Jean Marie Vianney murakoze Edmond Javier mbere na Marie Claude Kaitare wa umaze kugenda mu kanya gato kubera indi mirimo murakoze abadukurikiye mwese ndabashimiye kandi nshimiye rwose n'abazagumya gukurikira iki kiganiro abazagumya kutwunganira b'abanyarwanda baba inshuti z'u Rwanda aho ziri hose ku isi ubwo rero nk'uko nabivuze ntangira na hari nabantu rwose nabonye babi bagiye babitwandikira hari nabajyaga babitubaza nibyo rwose turakora uko dushoboye ibyo twavuze dutangira ibyo twabijeje tuzaje duhura kenshi tubagezeho amakuru menshi kuko icyangombwa dukorera mu ruru rwego rw'abubatsi bitemere huza abanyarwanda ni cyo guhuza abanyarwanda nyine twagize amahirwe rero ubu turi mu kinyejana cya 2021 tugomba gukora uko dushoboye tugahurirana hano muri kuri iyi miyoboro muri ubu buryo bw'ikoranabuhanga tukabagezaho amakuru namwe mukatugezaho amakuru kugira ngo twungurane ibitekerezo by'uburyo twazubaka u Rwanda rubereye abanyarwanda bose ubwo rero nk'uko nabivuze turi kwiyuburura imbaraga nshya zitugereho kuko dufite imiryango myinshi dufite ubushobozi bwo kuzajya tuvuga ibiganiro bitari mu kinyarwanda gusa ahubwo turimo guteganya n'uburyo tuzajya tubagezaho ibiganiro no muzindi ndimi ubwo rero tuzagenda tubibabwira buhoro buhoro ariko muri iminsi yavuba rwose tuzabagezaho ikiganiro nabonye hari abantu bandika bamwe ndumva aribwo bwa mbere bari barebye nk'ibiganiro byacu bavuga batesiyo miryango muvuga niyihe ibyo nabyo tuzakora ku buryo bwihuse
mbese mumenye neza urwego RBB urwego rw'abatsi bitemere huza abanyarwanda icyari cyo ababyibagirwe tubibibutse murakoze rero ndabashimiye naho ubutaha murakoze cyane murakoze cyane Numvise kwisimu izenguruka, uturangire rwose tugeyo.